Umwana utazi koga murera we, ye yewe murera, uruzi ruramujyanye murera we, ye yewe murera, abareyo turaganje murera we, ye yewe murera, na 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 murera we, ye yewe murera. Abareyo, oriyo oriyo eriyo oriyo, inshuti zacu z'abareyo, inshuti zacu z'abareyo, mbazaniye transfer danger, ni za ndani nkuye ahantu gutya nikatisha katisha katisha ku biro bya Rayon Sport, ariko izo za ndani ntago zirajya hanze, ntago zirajya hanze official ngo abayobozi babyemere, ariko ni deal done, deal done. Abareyo, abafana ba Rayon, mumaze iminsi mukanda akanyenyeri muri gushaka umukinnyi, mushaka kugura umukinnyi witwa Abedi, umukinnyi w'Umurundi kabisa wakinaga ku 10, rimwe na rimwe no mu kibuga hagati muri Police FC, ariko ubu ngubu akaba Rayon Sport kabisa yamaze kumwibikaho, akaba yasinye igihe kingana n'umwaka. Amakuru ntabwo ndayafatisha fresh, ariko biri kuvugwa yuko Abedi yasinye umwaka umwe, akaba yahawe miliyoni hagati ya 22 na 25, niyo mafaranga Abedi amaze guhabwa. Iyi Rayon izazicara bamwita Shadrack Bin Bello, Abing Bello, azaba ari kuri attaque kabisa, azaba ari gukinana na Fall Ngagne. Ubwo nibo bakinnyi babo bakomeye. Bafite undi mwataka wa danger, wa danger, wa danger, wa danger mwakiriye ejo. Reka mbe nkuru amazina ye neza, ntabwo ndi kwibuka. N'uyu Murundi Macacari kabisa umeze neza cyane Abed, nawe azaba ari ku 10 kabisa, kontorora ya mipira ye, namwe murabizi. Mbabwize ukuri, Rayon hano kabisa mukoze deal ya danger, mukoze deal ya danger. Iyi deal reka mbanze nyihe amashyi. Abareyo, iyi Rayon ko nta muntu uzayihagarika he! Iyi Rayon nabonye, n'iyi Rayon nabonye, iyi Rayon nabonye, iyi APR ndi kubona hano, iyi Rayon ndi kubona hano, za ninde uzazi uru rubanza, ninde uzaruca? Cyakoza Ferwafa twihanganire pe, Ferwafa twihanganire, badushakire abasifuzi bazima, badushakire abasifuzi bazima. Iyi Rayon ndi kubona, aba Barabu yamanukanye kuri uyu mutoza Lotfi umenyereye Nyarugenge, kuri izi tactique na technique ziwe, bamwajya ngo bamwita Sheri, uriya Mwarabu ufunga baro ukagira ngo ni Neymar. Iyi Rayon bazayumva. Reka tuzarebe Rayon ngo muri Confederation izitwara gute. Gusa iyi Rayon yavuyemo abakinnyi benshi, urabizi, harimo abakinnyi benshi bagiye muri APR, harimo ba Bugingo, harimo ba Dolphe, harimo ba Haji, abakinnyi benshi, harimo na Ombarenga, bose basubiye muri APR, nawe yasubiye muri APR. Nubwo APR yayikuyemo abakinnyi, ariko ewana APR na Rayon nayo ifite abakinnyi beza, abenshi bajya bazanwa n'umu agent, uyu munyamakuru yitwa Bruno, ntabwo ari Taifa, yitwa, ndamwibagiwe, ntabwo ari kuza neza. Reka mubarebere uyu mu agent uri gukorana na ekipe ya Rayon, uyizanira abakinnyi beza. Kamubarebere neza, yitwa, ndabona connexion zanjye ziri kugenda gakeya. Aha. Ndamwibagiwe pe, ndamwibagiwe pe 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 pe. Ndamwibagiwe pe, ariko okay, nibagiwe izina rye, ariko ni umunyamakuru ufite ikiganiro cyitwa Mu Nda y'Isi kuri YouTube. Oh, akaba ari umu aja. Turibaza iyi Rayon izahagarikwa nande kuri aba batekinisiye ifite? Ejo bundi ifite Rayon Day kabisa, izakina Yanga, ni Simba izakina na Simba. Ewana, n'amatariki yamaze kujya hanze kabisa. Ewana, aba Rayon, mukande subscribe tujye tubana umunsi ku munsi. Oh, njye nitwa Mr Banana kabisa. Iyi ni YouTube channel yitwa Sport Vibes kabisa, tujya tubana umunsi ku munsi, gatanu kuri gatanu. Ewana, ndabakunda, ciao ciao, turi kumwe aba Rayon.